Mbanje kubasuhuza, amahoro y'Imana abane namwe ibihe byose. Muri iki gicamunsi tugiye gusoma cyangwa se tugiye kuganira ijambo tugiye gusanga mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana. Turareba ibice ni 21, dusoma umurongo duhereye ku murongo wa 5 tugeze ku murongo wa 6. Haravuga ngo Yesu arabaza ati: yemwe bana banjye, mufite icyo kurya? Baramusubiza bati ntacyo. Arababwira ati nimujugunye urushundura iburyo bw'ubwato murafata. Nuko barajugunya, ntibaba bakibasha kurukurura kuko ifi zari nyinshi. Amen. Iri jambo riranezeza cyane cyangwa se rijya rimfasha, niyo mpamvu nifuje ko turiganiraho muri iki gicamunsi. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo Yesu arababaza ati bana banjye, mufite icyo kurya? Nubwo Yesu yababajije, ntabwo ari uko yarayobewe yuko ntacyo bafite, nta nubwo yarayobewe yuko ijoro ryose bakesheje bari gushaka amafi bayabuze, ahubwo Yesu yarabibonye arabimenya, arababaza ngo mbese bana banjye mufite icyo kurya? Baramusubiza bati ntacyo kurya dufite. Amen. Ntacyo kurya na gitoya dufite. Arangije barababwira ati nimujugunye urushundura iburyo bw'ubwato murafata. Barangije Bibiliya itubwira neza ngo babigenza batyo, ntibaba bakibashije kurukurura kuko ifi zari nyinshi. Ushobora kwibaza ngo impamvu byagenze kuriya, bareye baroba ijoro ryose bakabura ifi n'imwe, Yesu yahagera akababwira ngo nimuhindure imikorere, nimuhindure urushundura iburyo bw'ubwato murabasha gufata. Noneho barangije babigenza batyo, ntibaba bakibashije gukurura izo fi kuko zari nyinshi cyane. Nshatse kukubwira ngo nibyo natangiye mvuga ngo nuhindura cyangwa se ugahindura imikorere yawe, ugahindura icyerekezo urimo, Yesu ari bubashe kuguha ibyo uri kumusaba byose. Abigishwa bareye bararoba burinda bucya nta fi, burinda bucya nta kintu bafashe, ariko Yesu ahageze avuga ijambo rimwe gusa, arababwira ngo nimuhindure urushundura murabasha gufata. Babigenza batyo. Nshatse kukubwira muri iki gicamunsi ngo hindura imikorere, hindura ibyo urimo, hindura ibyo uri gukora, jya aho Yesu ashatse yuko ujya, nuhagera urabasha kubona imigisha yawe. Amen. Niba uzi yuko uri mu byaha, Yesu arakubwira ngo hindura, Yesu arakubwira ngo bivemo, Yesu arakubwira ngo hindura ujye mu nzira y'agakiza, Yesu arakubwira ngo ngera ugire ibihe byiza byo gusenga, urabasha kubona. Niba uzi neza yuko wacogoye mu gusenga kandi wari umunyamasengesho, Yesu arimo akubwira ngo ongera usenge, ongera ugire ibihe byiza byo gusenga, ongera uhamagara Imana, ongera usubire mu butayu, ongera usubire ku karago, ongera usenge Imana urabasha gufata, ongera usenge Imana amasezerano araboneka. Imana ishobora kugusezeranya ikakubwira ngo mwana wanjye nzakugira neza, mwana wanjye nzabana nawe, mwana wanjye nzakubera byose, ariko ibyo ngibyo ntubibone cyangwa se bikabura, ugashakisha uri hano mu isi ukabura na kimwe. Nje kukubwira ngo nuhindure imikorere. Amen. Nuhindura aho Yesu, nuhindura ukajya aho Yesu ashaka yuko werekeza, uri bubone icyo uri kumusaba. Yesu nakubwira ngo ca bugufi, ukwiriye guca bugufi. Yesu nakubwira ngo hagarara, ukwiriye guhagarara. Imana nikubwira ngo erekeza aha, ukwiriye guherekeza. Nje kukubwira ngo hindura imikorere. Hari igihe ushobora gusenga uri mu byaha, nje kukubwira ngo ntabwo Imana izagusubiza. Icyakora ushobora kubirima ariko wahindura imikorere, wahinduka ukaza mu byiza, ugakorera Imana neza. Nje kukubwira ngo Imana irakugirira neza kandi iraguha ibyo wayisabye byose. Icyo nshatse kukubwira, nshatse kubwira ngo weho hindura imikorere, werekeze inzira Yesu ashaka yuko ucamo. Ngiye kubaha igitekerezo kimwe. Umusore yari umunyamasengesho, asenga Imana nkuko nawe uri gusenga muri no minsi, cyangwa se nkuko wigeze gusenga. Imana iramubwira ngo ndagutumye, ngutumye hanze y'igihugu, genda umvugire, genda ubabwire, genda ubabwire ibi, genda ukore ibi ngibi. Musore arangije arabyumva, afata indege aragenda. Ageze mu kirere, indege ishaka gukora impanuka cyangwa se ibura balance, irazibura. Abari aho bose biyambaza Imana zabo. Uwari aho wese aravuga ati Mana mfasha. Uwasengaga Imana ati Mana mfasha. Uwasengaga izindi mana nazo arazihamagara. Utarasengaga na uwo munsi amenya yuko Imana ibaho, arayihamagara. Wa musore Imana yabwiye ngo haguruka ugende ndagutumye, we ntiyagira ubwoba, arahagarara, aratuza, yicara mu ndege kandi igiye gukora impanuka. Umumama umwe aratinyuka aramubaza ngo mbese wa musore we, ko tugiye gukora impanuka, kubona indege ibuze balance, ukaba utuje, ukaba wicaye, akaba nta kibazo ufite, wishingikirije iki? Umusore aramubwira ngo mva muvye, pilote turaziranye. Amen. Pilote utwaye indege turaziranye. Akimara kuvuga iryo jambo, indege isubira mu murongo, indege irongera iragenda, ibageza mu gihugu bari bagiyemo. Impamvu ntanze aka gatekerezo, nshatse kukubwira ngo amen. Niba Yesu akubwiye ngo erekeza aha, wowe ukaherekera, ntabwo ukwiriye kugira ubwoba. Ibicantege nzi neza ko bizabaho, ibicantege bizahaba, uzakubitwa, uzababazwa, ariko nje kukubwira ngo niwe kuko werekeje aho Yesu yakwerekeje, nta kibi kizakubaho. Impamvu uriya musore yagize ibyiringiro agatuza, Imana yari imubwiye ngo haguruka ujye kumbwirira abo hanze. Ngo yaratekereje aravuga ati ariko ubundi Imana nyifitiye icyizere, yambwiye ngo ngereyo kubabwira, yarizi neza ko ndi buhagere. Bishatse kuvuga ngo impamvu yashubije n'uriya mama ngo pilote turaziranye, pilote wari utwaye iyo ndege koko ntabwo ari we bari baziranye, ahubwo yari yasobanukiwe neza ko ari Imana itwaye iyo ndege. Akimara kugira ibyo byiringiro, agira aho yari agiye, ibyo Imana yari yamutumye arabisohoza, abona imigisha ye. Nshatse kukubwira ngo kuko yerekeje aho Imana imutumye, nta kibi cyamubayeho, yarokoye abari muri iyo ndege bose. Nawe nshatse kukubwira ngo muri uyu munsi cyangwa se muri iki gicamunsi, erekera aho Yesu ashatse kuwerekera, erekera aho Imana ishaka kuwerekera, nugera urasangayo imigisha y'Imana. Ariko nakubwira ngo erekeza aha, ukanga kuherekeza, biraza kukubera bibi. Ngenje kukubwira ngo erekeza aho Imana ishaka yuko werekeza. Amen. Erekeza aho Imana ashaka ko werekeza, nuhagera urabona imigisha yawe. Imana ibahe umugisha, Imana ibafashe. Iri jambo ritekerezeho, uhindure imikorere, uhindure imyitwarire, Imana irakugirira neza. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe ibihe byose. Amen.